Subukwi noneho kuko mbigenze ute kuko ibaze uko no kuryama mu cyumba cyawe byanze basi nahunze icyumba cyanjye nzi ko aribwo ndi bugira amahoro none byanze ibaze ko ndi kurota ndi kwihamba ni ukuri noneho iyo ndi mu cyumba cyanjye nijoro narose ndi kurya inyama izi nyama zaboze zirimo n'inyo ariko ngo ndi kuzirya mfite apeti nuko izi nzozi zancanze pema subo ndabigenza ubuze umuntu akarota ari kwihamba genda nakurukanye buzo kugarukana demon ugende nuzugarukana demon mwana wanjye akiriwe yinywa ongera unywe agahitamo n'intwaro yakoresha ipfundo we ipfundo ipfundo we ipfundo ry'ubuzima. Umbujije umugisha wanjye gusa umugisha bira bintu ntabwo bibaho aho uranyumvira rata ibintu bukoze n'abaturage bayafata bajyana ahandi ntabwo ukeneye kwambarira ibikoto bambaye ukuntu biba byaracutse nta n'isoni burufashe mano yawe niyipfite yatubyarira umusaruro hakiza wawe yabaho neza umugore wawe yabaho neza ndetse tukanashinga urundi rusengero muri uno mudugudu tukavugwa hose ariko umva ijambo ry'Imana rivuga ijambo ry'Imana rivuga ngo twahereye ubuntu rutangira ubundi buntu urumva bura bino bintu uhora wikaragamo umva ko tw'abaturage batunze abakristo bawe watubaka kubera uburyarya bwawe ukaturya hari umunsi uzakubitwa umva ngo ubwire ngo wese tarakaranga ibi kumushakira ikirungo kandi utaranirwa garamye areba hejuru akabona ijuru riri hafi mutumishi uri kwibeshya nge ndakubwiye ngo imyaka twakoze isi nahereye imyaka 12 ibi mbikora sibwo bwa mbere ngiye kubikora urumva rero nge ndakubwiye ngo bitari ibyo ngibyo uraguye kandi Imana ravuze ngo nubura ubwenge byaguta biragutaye rero bura wowe ni wari kuvanga ngo twashinga inzengero ngo twakora ibiki buri imaze urusengero wowe washinga uzizina ryago ni rusahuriranda kuko wowe nta nuwatunga n'igiciro cy'ijana ari gusengera mu wawe reka nkubwize ukuri rero uracyari gutekereza nk'abana genda wishire ku murongo tuzongere guhura watekereje neza ureke uve mu bugoryi ujye mu bintu bizima aho gucyo urugutekereza amacuri ngikiri kuri isi genda nzabaraza rose nzabanyamutunzi wowe ibihembo byawe uri kubikorera ariko uzabona
Ugiye. Ndagiye. Heheze. Ugiye. Ngiye kujya kwishakishiriza ntibeshiho. Ngira ubuzima bwanjye nigenge. Hasubaye. Basi nubwo ategereza mama kaza. Ntabwo yakwishimira ko wakize. Iki? Mama. Mama nyine. Ahubwo biraba amahire kuba atari nahangara. Sibyo? Nazaramuka yaravuye niyo ngiyo muzamubwiye ko ngiye nigeze nkandagira n'umwana urugo. Neva. Reba hano tubaye iki? Tubaye iki? Reba dufite urugo rwiza, dufite amafaranga. Dushaka cyose turakibona mama aradukunda. Uraramuka urashingura ikirenge usohoka muri iki gipangu uje he? Urangara kujya kujya kwanda mu Alenge babarira. So wirengeje njye ibintu yari yabankoze. Ariko ni mama. Ese si mama? Ni mama. Weki sirengeje ko ngende umwana we. Nje ngomba kuva umwana urugo nkagenda sibyo please njye ndahana uri bungi. Ndahana uri sibyo. Ibyo yakora byose ariko ni mama. Babarira. Ngomba kwibeshaho nje nkigenga. Yiyambika nkiyeresha buri kimwe jyaye wari kuzikigali. Tekura kwi. Akoze kubundi kwi. Ngihorere. Undi samaze kuba mukuru. Mureke. Kwina mureke. Mureke. Wirira. Undi ni umusore ni mukuru azi icyo gukora. Wagiye kujya umwanda, wagiye gukora iki? Sapu tuyibya birakureba noneho ukora ibyo ushaka. Ndekura. Kwindekura. Mama nawe insiga. Papa uza amajoro naraye nkusengera. Usigaye namaze nkushaka. Mama ajyaga ambwira ngo wagiye iwawe. Ko ntabwo najyaga mbyemera. Urabizi mama bayigiriye mu byo. Narenga ari mu marere. Urabizi nta muntu wenyine ngira. Ndagukeneye. Ihangane pe sibyo. Ndihangana muri kunjwe rwose mufashe. Byibuze tureko na mama bamara bintu. Queen ntabwo nzaguterera sibyo. Queen ndi hano ku bwawe ntugire ikibazo. Ubuzima ni intambara buri wese afite uko ayirwana, agahitamo n'intwaro yakoresha. Ipfundo we, ipfundo, ipfundo ry'ubuzima. Ipfundo we, ipfundo.